ngingo no mu mitsi, ni wowe buzima bwanjye. Yes sir, iki ni ikiganiro Street Beat kuri Focus TV. Umuntu tuba umutumirwa agiye kutwibwira hanyuma atubwire n'imigambi. Yes, bakwita iki musore wacu? Njye banyita Sheba, nk'uko bizi sanzwe nitwa Nishiti Shaban. None se Sheba, umunsi nabonye muri kare hari akantu wagize gutyo ukazana bimeze bite? Urabizi Akita gukira umuzigo buriya numva abaraperi mu uriya ari ibanga ryanjye na mugenzi wanjye ntari kubwira. Yes, bwira abakurikiranye Focus TV n'ikiganiro Street Beat ko indirimbo yitwa kugira ngo nibagera kuri YouTube bayisearchinge babashe no kuyumva. Indirimbo yacu yitwa ni wowe buzima bwanjye, ni isohotse vuba ejo bundi. Ni indirimbo iryoshye igeheye amatwi nkawe. No, Focus nigiye kubanza kuyerekana gambere hanze. Ni ukuvuga ngo ni wowe muntu wa mbere ugiye kwishyira hanze. Rero no ujyaye nawe cyane kabisa. Ese Sheba wakoze wenyine ufite groupe bimeze bite ariko? Njye mfite groupe bita Kingston yo nkoreramo. Indirimbo mwayikoze muri abantu bangahe? Indirimbo ngo tuvugana twayikoze turi abantu babiri ariko ngo turi abantu batatu. Muri abantu batatu. Ese abo bantu batatu hari indirimbo mufite hanze? Irahari, sibyo ko wayibona wowe ariko ni iminsi ndayikuzanira. Dina minsi uzayituzanira. None uburyohe kabisa. Mbo abakurikiranye Focus TV muri buke subscribe. Yes, nase musore wacu ni gute uri kubona rap nyarwanda cyangwa umuziki nyarwanda? Urabona uzamuka cyangwa uramanuka? Muri rusange umuziki nyarwanda ndabona utera imbere kuko nkurikije nk'uko byatangiye n'ababyidizi kuva kera. Umuziki urimo uratera imbere kabisa, niyo mpamvu natwe dushaka kugira ngo dukore twerekane ko umuziki mu gutera imbere kuko abakuru bacu bagiye batwereka inganzo. N'ababyumva timo amahirwe dufite nuko turimo kugira ikirenge mu cyo batubanjirije. Niba tutazatuvuna cyane nk'uko we nibo bavunitse. None se kuri ubu Shaban urimo urabona gute umuziki w'Iburasirazuba? Kuko niho dukorera, numvishe benshi mu bihe byahise mwaramwe mwakore muri Sun Music n'ikibungo. Ariko noneho tubwire uko ubona industry y'Iburasirazuba. Umuziki w'Iburasirazuba urebye ntabwo nabwo kuri ku rugero rwo hejuru, ariko nkurikije wenda n'utundi turere cyangwa se n'ahandi urabona ko birimo biraza. Urabizi abantu benshi dutangira mu cyaro ejo ugasanga twagiye mu mujyi gutyo nyine nibwo buzima bw'umuziki. Gusa icyo nakubwira cyo nuko ibintu bimeze neza kabisa, nta kibazo muri iyi minsi. Ese wenda ikibazo cy'amatsiko, tuzi neza ko Focus TV iba Iburasirazuba mu karere ka Rwamagana. Ese ubona hari ikintu yaje gukemura no gufasha abahanzi? Ntabwo wenda navuga ko wenda ntushyiramo amarangamutima kuko uri kuri televiziyo. Nta marangamutima, wowe tubwira uko ubibona. Uko mbibona ubu ngubu tuvugana nyine nawe urabizi, nibwo duhuye, nibwo dukoze ikiganiro. Gusa ndabona ko nta mutima turagenda tuyitera, ahubwo icyo nasaba nuko byakomeza nyine bigatera imbere kugira ngo tuzajye aho tugera bikigire umumaro. Kuri ubu ngubu ni icyo ushimira nk'akarere ka Rwamagana gafasha urubyiruko, gafasha industry ya music cyangwa ya filimi cyangwa ibindi bikorwa bijyanye na entertainment? Ni icyo ushimira akarere ka Rwamagana? Akarere ka Rwamagana nawe urabizi ko nta kambira ahantu hose urumva. Gusa sinabura gushimira abayobozi, Imana igikomeze bafashe kabisa mu mihigo yabo. Natwe tubari inyuma mu muziki wo rwose. Natwe turumva dushaka kujya dukora ibihangano bibashimisha, byubaka mbese kugira ngo natwe cyangwa se n'abagumye badutere n'inkunga. Ese ni iki ushimira cyangwa umukino wagira icyo wagezaho abafanzi banyu, abafanzi bawe, kuri ku mutima kuri ubu ngubu nyuma y'uko uduhaye indirimbo yawe bagiye gutangira kuyiba? Ugeze ku ngingo numvaga nifuzaga, iyo utaza kwimbira bujyanye kubabara kuko abafana bacu nibo bagomba kudushyiraho dukeneye, urumva, bitewe n'ibyo